Bana, nyine ni gutyo, reka tuzagahuza ejo mwana. Ese bana, nubwo bamusambye ngo nakiyaga kiza, ndabura kwirira icyanamwa. Ay, ntabwo bibaho bino bintu, ahubwo kamanzi ngwereke. Ariko kajya kubikora bwa mbere n'ubwa nyuma, mbite nihanara ko none ntabwo nzongera kubikora, ariko kajya kugerageza rimwe gusa. Muravaye mukajya he? Ah, mvuye kwa kureba ese wabarishakishiriza, ngiye kureba se wabarishakishiriza akabyina batetse. Hari gahunda dufitanye nyine tu, ariko shaka kubona ari sawa Gahunda kabisa. zimeze gute? Ah, ni utuntu tw'utugahunda nyine tu tw'abantu b'abagabo tu, ntabwo apfa kutumenya. Okay, ziciyemo se? Si buzi ko njyewe nta kintu ubura ubwira gucamo, ibyanjye byose bitaga bicamo amarika ako kanya. Nanjye rero urabona nari ndi gukora utuntu tw'amasuku Si aha iby'ama- ngaha, hari amasuku. hameze nabi. Iyo zashatse umukozi, zashatse umukozi. Ese wagize uriya mugabo hari icyo amaze? Ntacyo amaze, imirimo Ariko yaranyishe. narakubwiye ati Akazi nakubwiye kose ati ni njye. nakubwiye ati Noneho umuntu w'umugabo rwose. uribaga akirirwa na za amabibiri yagari kujya gusengesha abantu. Abantu ntibagitura ahubwo. Nakubwiye ati Nawe se uri kumusaya, kandi nawe mbona uri kwirirwa werera. Nawe nta kazi ugira rwose. Kaze kubwira, Mwese mwapfuye rumwe, ntago wamuseka rwose, mwese njye mfite muri amafaranga, bamwe. njye mfite amafaranga. Oya rwose. Ahubwo ushaka kujya ku mafaranga. Ni amafaranga ugira wowe. Njye mfite Icya mbere, amafaranga nta kazi menshi. ugira, nta kintu ukora, Akazi ni se ugukora uri kubumva. ukabona umuntu agenda ku manywa agira icyo aba yakoze nijoro. Ubu se karafashera? Karafashe. Buno mu Rwanda hari sisiteme yo gukora amanywa nijoro, hari abakora nijoro, hari n'abakora amanywa. Amafaranga yaba yahaye. Nusi ko buri gitondo, ijoro, amanywa ndakubona, nusi ukora iki basi? Uriba? Nijoro se urambona? Aho ya buri munsi Twe tuba ndakubona dufite rwose. imishinga. Ubundi urabona iriya buraseri yose nyifitemo imigabane yanjye. Uvuga ati ngaruka gusa, tuba dufite amafaranga asigara yo nadukorera, tuba dufite amafaranga Reka twebwe. da. Ahubwo bava ku bintu by'abapasiteri bari baraguta Bibiliya, bari kurwanira amaturo. Ye, nari nzi kuri nyereza inga mugabo wanjye. Turashize None ngaho none. nawe kariya ka pasiteri rwose karanyobeye. None se ahubwo nakuru ubu ngubu kagiye hafi, kagiye ngo kwerera ngo karagura n'ubucupa. Ahubwo reka gahunda y'ejo ejo uzaze. No. Kazaba kagiye, sinzi kazaba kagiye. Ubwiriza kurira da. Ejo rwose dore umugabo ni wowe ahubwo. Ubwo mu bituza bya Burahamu sha. Si wumva se umugabo kari wowe mbere ya hose ubundi wabaga? Iyo niyo gahunda. Rwose gahunda nawe ubundi rero kubiribwa n'abapfumu, ibigabo nka biriya rwose ni ukujya turabirya. Uretse ejo kizaza nzayarya ubundi sha, biriya ni ibyabandabwenge, nikiza nzakirya, nikirangiza Turashize kinatahiraho noneho. nda nicyo nzakimarira. Ko mwari muri aha mukomere kibakure. Dore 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 dore, uno niwe madamu wanjye w'ubitaga nyiramategeko, mwamubonye se? Uyu turasazanye rero, uyu turasazanye rwose, uri kumubona? Uri kubona mwiza. Uyu mwana uri kumubona, uyu mwana ni umwana mwiza. Amategeko. Oya oya, chéri wanjye arahari, wirirwa wirirwa ugira adakeke. Rumeze gute? Hari amahoro rwose urebye. Mwari mu No. Gasweya mirava, ubwo mbona ibyo byana, icyo nzi ngo ni icyanjye gusa, amahaho ngayatahana iye, ni ukuri kw'Imana, pasiteri bazivamo ngo amahamba nayazanye. Mada mada Anga data bazivamo. Ambaye ingano. Oh, nashikije kiza granade. Ambanga data. Umva kuteka ikijumba tuzakijya kwese. Mbega nzara! Inzara urayikize, ugiye kuba muzuka. No. Ukabye mwa. Umeze uteze? Bo urebye ibintu byose ni amabyarane, ni sawa, ni amabyarane. None se ibi byo byuzanye ni ibiki kandi? Iri kubwira ikijumba ni ukukirya ukwezi, ahubwo ngirire nzanira agatebe ngwereke uburyo imishinga nzana zose ngewe agatebe. mbaga ndi kuzorokanisa, ngwereke n'ukuntu Abandi nibo tuzatura. bamenye gushaka, nawe njyewe naraherekeje. Ubwo wagize ute? Uricara no hasi, nta nako wakwicara. Bazivamo irisisha. Wimfata hose. Ikijumba kimwe umuntu amaze ukwezi atarya, none ngo nacyo umuntu arakijya ukwezi. Ufite merikire ku buryo ndagukoraho. Oya pe, wamvanye iwacu uri kumbwira ngo ufite amafaranga, uri umupasiteri, urakora, none sha inzara yaranyishe, dore ngiye gupfukera kubera wowe. Singa uri umugabo buriya. Nanjye ngo narashatse Oya kwera. da, wosana na marayika. Sha naherekeje abandi. We narabana we, ubundi nakubwiye ngo iyo ngufite wowe uri mitungo uri ubwisungane. Iki kijumba kimwe no si kimwe, buriya bavuga ngo urarya. Oya si kandi. Ndebera Ni ukuvuga ngo none waje unarakirya nacyo, ndebere rwose. Itonde. Umusate gwa mbere, umusate gwa Ariko kabiri, naragowe. umusate gwa gatatu, ubwo ruvuga None ngo hano wowe wariyeho kutari kwabana? Wariye ubu wajya guhaha ibintu mu isoko ndiwumve. Sanare, ariko kino kijumba ndorakijyaho pe, kubera ko erega mwe bagabo muba munakomeye, muragenda mwagera na hariya bakaba n'agacupa nawe. Aba mwebwe bagabo muramenyeshwa kagabanya itako agabo, reka da, ujya urarumaho nanjye umbe. Oya se we. Nanjye we ntago nawe. Nanjye mba kira. Ariko ndi wari kukijyaho, ahubwo reka ngubwire, enda kora hano ubwire agakuru. Yego. Hari ikigabo nabonye. Mama zibare zizengura. Hari ikigabo nabonye Yego. cyaje kundereta. Inyenyeshwa. Umva se ngubwire, ndukajya ukaka kandi utari wabyumva. Cyaje kundereta ngo kirambwira ngo turyamane, none ndakunda. Mujyame. Noneho, Iyo myenda yose muteturure. kugira tubone imboga z'iki kijumba, no se iki kijumba koko turakirira Oya da. tumaze n'iminsi tutarya. Oya. Oya si, umva nyine ngubwire, si unyizera? Yego. Subizi, uranyizera cyangwa hoya? Negake. Nyine icyo kigabo ejo cyambwiye ngo kizaza, nta kuntu twagipangira tukagifatisha kikaduha amafaranga, basi tukagura n'imboga. Avuze ngengo. Basi tukagura n'agafuka k'umuceri tukareba ko turamara. Ico c'amafaranga urebye byasa ngaho biri kujyanirana, amafaranga, money money. Yego, amayera, ubwo kuvuga ngo wowe ariko ndimuzakuremo. Oya, ntabwo tuzabikora. Ahubwo nyine cyambwiye ko kizaza ejo. Twagifatisha. Uvuga ngo njyewe nzitsimba, nimara kwitsimba mbafata. Ariko nakibonye gifite ibigango, ntuzajye kure. Ako ngenda uzi ko njyewe wa Samusoni reka da, yawa Samusoni ndagazwe bari ngenda muntu ubwinisha. Madamu byose kuri somwe ntabwo ziransha, ntabwo ziranuka. Urabona zirapfa icyo kumugara. Isombe sima ngiye ziriho, ndaje rero, ngiye mu kazi, ndaje. Ariko mana, ako kazi uhora uvuga, mana ishobora Ngiye gushaka ibirayi. Buriya ni akazi kazima, buriya wa mugabo kunyabeye. Ndaje, ngiye Ariko gushaka mana, ibirayi. sishaka nashatse. Oya, Sishaka ndaje, nashatse. Wowe isombe uri sekura isombe, ndazana agafu. Ngaho mubwire rero ndebe ko wenda ndararira. Sawa, sawa, Ndakibaza. ndaje. Bisitaza mwahuye nabyo mu nzira. None si nakibakure dore. Uramutse hano kwa Kabyina batekera. Mukomere, mukomere. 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 Nyiramatege. Yego. Ndabona umeze neza, ufite itoto. Meze neza. Abo bashyitsi se, abashyitsi bamwe bakora. Abari bashutse. Kidihori, kidihori. Mukozi w'Imana. Ndakubona. Utatwiyambitse se? Ndakwiyambitse. Hari agaserivisi nari nshaka kugusaba. Serivisi kari karoroshye, ahubwo ndagira ngo ngundize kuri ka kagare kawe, ndebe ko najya ndakuraho na 500 mwana. Mbona ubuzima ni danger. Iby'igare. Igare. Si ufite igare? Ese wowe kuzana agatabo ukicara? Oya, njye ndi kwihuta. Oya, reka nze nguzanire Oya, agatebe. tana kari ko gate. Ako Igare madame. ariko umugore wanjye Nibagiwe isafuriya, nateretse isafuriya kuri jandebe. Keretse nimba uricara hano wumve nicaye. Oya, njye nta kibazo, ahubwo birakunda. Iby'igare byosaba kumanza wigisha umugore. Nawe byose menya amategeko muriya muri urugo ndongivuga. Muri kugira ngo ikintu gisohoke muri iyi nzu nuko tuba twabyumvikanye. Sawa, ntukaba umugabo w'inganzwa. Azi ko njyewe ndi mwera Wajya wawe. gusaba umugabo igare umugore ahari kubera iki? Aha barabivuze ngo ladies first. Reka ngwise, umva rero nyiramategeko, sibyo? Urabizi ko Kugira utamukozeho. Ndishuti. Gira utamukozeho. Abundi bose munize akagare, ndeko nanjye ndabonaho na 500. Umva ngengeye kuri guha. Ariko Urakagira Imana ubuhehesi n'amafaranga. bwawe Oya, ntuzabuzane ku gare ryanjye. None narakijijwe. Barishakishiriza we. Zana ya matabaro yagasaba mu nzu tuba tuyishabikishije uno muhungu. Oya, ntiwigore, reka nze nagufashe tuyisohore. Na 500. Reka tuyisohore. Iracyari mu byagara. Cya mugare danjye kandi ubu nambaye n'umunyenga. Oya, oya, ibintu by'umunyenga. Uno niwe uhaye igare? Igare niwe ndihari. Uno ni umusambanyi, runo gare ndago ryagaruka. Mukomere, mukomere cyane. Waje chéri, karibu, karibu. Naje njyewe abagabo Karibu. barabona. Rwose karibu pe, uziye igihe, ni karibu. Ni karibu. Karibu mu nzu rero nta n'igihari. Okay. Cyagiye nawe ubundi cyagiye uze n'igihe rwose. Ashyira hano rero gahunda turayizi. Ni vuba nta n'ikariso naje nambaye njyewe. Dore, ni ibifaranga byinshi byinshi. Mbega mbega mbega. Amafaranga yabaga yahari. Ariko rero nawe utu dufaranga ni duke pe. Amafaranga ntabwo ari make. Utu dufaranga ni duke ariko biriya bikorwa ni nko kwigomwa. None kazi Tuno dufaranga ni duke hano ikintu mvisigaranye nari ni perimi. Ngenda yigusigiramo ingwate ndaza kuyibaturuza mu kanya ariko ntugende gusa. Perime se irizewe? Ah, ni Nyarwanda original, ni Nyarwanda dore ni ya nyayo dore kongore baru abagabo barabona. Okay. Kwa jina la Yesu. Tanyara imbwa ni.